nongere ngusuze ndetse nkwifurize gukomeza kugubwa neza. Nshimire cyane kabisa wowe urimo kutwumva uvuye mu kazi, nshima cyane kandi nanone kandi nawe urimo kutwumva werekeza mu kazi kumugoroba. Reka nkwifurize akazi keza, hanyuma kandi nkubwire ngo ikaze mu makuru y'imikino agezweho hano kuri Lorenzo Info. Uyu mwanya no tubazaniye amakuru mukunda, amakuru avugwa mu ekipe mukunda, navuga mu byukuri hano mu gihugu cy'u Rwanda ko ndabizi ko mutegereje kumenya ngo ese muri Rayon Sport bimeze bite, mu ekipe nka APR bimeze bite, ndetse no mu yandi ma ekipe mukeneye kumenya uko bihagaze muri rusange. Reka nkubwire ko aka kanya mbazani shitwa package cyangwa se igipfunyika cy'amakuru menshi cyane ava ko ari amakuru avugwa muri ama ekipe, ndetse nkaba rero ndibuze kubagezaho n'ibirimo kugenda n'umwuka urimo kugenda ututumba cyangwa se utembera mu bakinnyi b'ikipe nasiyonali cyangwa se ikipe y'igihugu cy'u Rwanda Amavubi, bafite urugamba rukomeye ku munsi w'ejo ku isaha isa 12 z'umugoroba za hano mu Rwanda. So nguhaye ikaze no makuru, ariko none kandi mbere yuko dutangira kanda kuri subscribe niba utarayikandaho, kugira nyine buri ko dushyizeho inkuru cyangwa se ikiganiro uzajya ubona notification ikubwira ko hari icyo tumaze guterekaho, hanyuma nawe ugende winjoyinga cyangwa se winjoyinga muri rusange ibyo Lorenzo Info iba yateguye muri rusange. Nta gutinda reka dukubite tubangura mu ekipe nasionali, kugira ngo tuze muri ya makuru y'imiriro agendanye na transfer ari kuva mu ekipe hano mu Rwanda cyangwa se muri ya ma ekipe mwihebeye muri rusange. Nyamara duhere rero kuri iyi nkuru ivuga ko ikipe y'igihugu cy'u Rwanda Amavubi, umutoza Ro Carlos Arres Ferrari yamaze kuba yemeza undi umukapiteni mushya. Murabizi neza ko umukapiteni cyangwa se kapiteni w'ikipe y'igihugu cy'u Rwanda Amavubi yari asanzwe ari Haruna Niyonzima. Uyu musore uri gukina hariya muri Libya ntago yigeze ahamagarwa nk'umukinnyi cyangwa se nk'umugabo ugomba gufasha iyi ekipe nasionali cyangwa se muri imikino bagiye gukina yo gushaka itike ya kane muri rusange. Kudahamagarwa rero hari abagize amahirwe yo kuba aribo baramukijwe iki gitambaro cya hamban cyangwa se iki gitambaro cya brassard cy'ubukapiteni. Muri abo ngabo hakaba harimo umusore navuga ngo ni MK14 cyangwa se Kagere Medi kifaru cya munyarwanda, nkuko utu tuzina bagenda batumutazira, akaba ariwe waramukijwe iki gitambaro cy'ubukapiteni mu ekipe y'igihugu cy'u Rwanda Amavubi. Abenshi bari bamaze iminsi bavuga ko hagati y'umusore bita Rafael Yoroke ndetse na Mangwende aribo bashobora guhabwa iki gitambaro cy'ubukapiteni, kuko nureba umusaruro basa n'aho aribo basa n'ari nk'abakinnyi ngenderwa mu ekipe nasionali. Ariko ibingibi Carlos ntabwo yigeze abiha agaciro, akaba yavuze ati Kagere Medi nk'umuntu umaze igihe muri ekipe ni wewe ugomba kwambara iki gitambaro cy'ubukapiteni muri rusange. Hanyuma Amavubi azakina ku munsi w'ejo ku isaha isa 12 za hano mu Rwanda, hanyuma rero nyuma yo gukina bukeye bwabo bahita bafata rutemikirere baze hano mu Rwanda, aho bagomba kwitegura umukino ugomba kuzaba ku munsi wo kwa mbere, hazaba ari tariki 31, birumvikana hazaba ari 31. Uyu mukino rero ugomba kuzaba hano kuri stade mpuzamahanga ya Huye, niho bagomba gukina umukino wo kwishyura wa returu muri rusange. Twihute rero twigira muri ya makuru y'imiriro, birumvikana ni amakuru avuga mu ekipe cyangwa se avugwa aboneka mu ekipe mukunda muri benshi cyane. Ese duhere mu ekipe ya Rayon Sport cyangwa duhere mu ekipe ya APR? Nyamara duhere mu ekipe ya APR nkuko ari na ekipe nava ngo ubu iyoboye urutonde rwa shampiyona, dore ko iyoboye n'amanota 49, mu gihe ekipe ya Rayon Sport turi buze kugaruka nayo iri hafi aho n'amanota 46 ku mwanya wa gatatu, igakurikirana cyangwa se igakurikira ekipe ya Kiyovu Sport irusha inota rimwe. Duhere mu ekipe ya APR, amakuru aturuka muri ekipe aremeza ko iyi ekipe kera kabaye batangiye ibiganiro n'abakinnyi batatu bakomeye b'inkingi za mwamba, bashobora kuba basinyishwa bakazatangirana n'iyi ekipe muri sezo itaha. Ni nyuma y'uko iyi ekipe yari imaze igihe kingana n'imyaka 10 yose idakina cyangwa se idakoresha abakinnyi b'abanyamahanga cyangwa se idakina ifite abakinnyi b'abanyamahanga, ariko kuba yatwara cyangwa se yagera kure mu mikino nyafurika bikaba byaranze neza neza, ariko ikijyanye n'ibikombe byano mu Rwanda ho yarasakumbye ntako itagize, ariko imikino mpuzamahanga byaranze. Ibiro bikaba byaratumye Lieutenant General Mubaraka Muganga, akaba ariwe muyobozi w'ekipe ya APR, yaravuze ati tugomba gukora ibishoboka byose tukongeramo amaraso mashya y'abanyamahanga, ariko ba banyamahanga
nava ko ari abanyamahanga bazaba bafite itandukaniro n'abasanzwe kugira ngo bazadufashe mu ruhando mpuzamahanga cyangwa se muri mikino yagiye ibananira imikino nyafurika. Ubu tuvugana rero amakuru arimo aratubwira ko hari abakinnyi batatu bamaze kuba barimo kugenda basoza ibiganiro na ekipe ya APR, aho harimo muri abakinnyi navuga ngo muri abakinnyi harimo abo ngo ibintu bisa naho bigeze kuri 80%, 80% niho bigeze kugira ngo aba bakinnyi babe mu by'ukuri basinyira cyangwa se batereka umukono ku masezerano, hanyuma baze bagire ibyo bafasha iyi ekipe ya APR muri rusange. Turacyategereje, dukeneye kumenya niba aba bakinnyi bari buze gusinya. Turacyategereje nyine ni haramuka hari inkuru ivugwa ko cyangwa se bamaze kuba barangizanya, birumvikana amakuru tuzahita tuyabagezaho mu bimbere cyangwa se tuzayabagezaho turi abambere nkuko n'ubundi dusanzwe turi abambere mu kubrekinga inkuru zigeze zitandukanye ziba zigezweho muri rusange. Hanyuma kandi duce mu ekipe ya APR nubwo mu ekipe ya sorry ya ekipe ya sport rekariyo twinjiramo, nubwo mu ekipe ya sport ya APR ibintu bimeze neza arimo kugenda basinyisha, ntekereza ko hashobora no kuzabamo umweyo ukomeye mu ekipe ya sport. Rero ho ntago bimeze neza muri rusange. Murabizi ko iyi ekipe iherutse gukina umukino na ekipe y'inkuba cyangwa se umukino wa gicuti ni ekipe, akaba rero ari umukino watumaga cyangwa se bashaka kugira ngo abakinnyi bakomeze kugenda bamenyerana ndetse babe bafite icyo twakwita teamwork cyangwa se bakomeze bitoza icyo twakwita gukorera hamwe muri rusange cyangwa se gukomeza kwa muri reka tubyite ko ari mu mwuka mwiza. Hanyuma rero aba bakinnyi ibi byose byarabaye ariko bakaba baragombaga gukora indi myitozo muri iki cyumweru cyangwa se guhera ku wa mbere ku munsi w'ejo bagomba gutangira imyitozo, gusa ni imyitozo yitegura umukino agomba kuzakina na ekipe ya polisi, umukino rero uzaba kuri tariki 31 z'uku kwezi, nyuma yuko ni nyuma harya ni 31 yese nibyo kuko Amavubi mubabarene bubanzane nababwiye ngo ni yo azakina kuri 31 kandi Amavubi azakina kuri 27 birashoboka kuba nari nibeshe nitiranyije amatariki. Rayon Sport niyo izakina na ekipe ya polisi kuri tariki 31 kuko yagomba ibaza bakina journée yo ku munsi wa 25, kubera ko journée ya 24 bagombaga gukinamo na ekipe ya Rwamagana City umukino urasubi kuzakinwa mu kwezi kwa kane. Wagomba kuba rero bitewe nuko ekipe nationale yahise ijyamo biza gutuma rero umukino bawimura bawushyira mu by'ukuri mu kwezi kwa kane. Kuba rero ubu tuvugana iyi ekipe ya Rayon Sport irimo kugenda yitegura iyo journée yo ku munsi wa 25, hari abakinnyi batari kwitabira imyitozo, hakaba harimo rero uwitwa Rwatubyabuduru, Ganijuru Eri ndetse na nuwo bita Haji cyangwa se uyu musore bita ngo ni Haji Adolphe, abose barimo ekipe nationale. Ariko hakaba hiyongeyeho abandi bakinnyi basa naho ari abakinnyi batatu, nanone akaba rero ari Biriz Eric, Onana ndetse na Rafael Orise Osaru. Aba basore rero ibi biri guturuka mu ekipe rusoro biri kuvuga ko cyangwa se amakuru ariko kuvuga ko bafite ibibazo muri famiye, ariko twabashe gukura cyangwa se gushaka amakuru ngo tumenye impamvu nyamukuru aba basore batari gukina cyangwa se batari gukora imyitozo. Hanyuma tuza kubwirwa ko impamvu batari gukora imyitozo ari ukubera ko bafite ibirara cyangwa se ekipe rusoro itarahemba ukwezi kwa kabiri. Ibirongo bikaba ari byo biri gutuma aba bakinnyi mu by'ukuri bataboneka cyangwa se badakora imyitozo nk'uko bikwiye, aho bari kugenda bateka imitwe cyangwa se bazana nka byende bya bureze byo kuvuga ko bafite ibibazo muri famiye barwaje. Ibi rero bikaba ari ibintu bisa no bishobora kuba byanatuma iyi ekipe isubira inyuma muri ritime bari barimo, dore ko twavuga ko bari bameze neza bamaze gukina imikino hafi igera kuri 6 batazi uko gutsindwa bisa muri rusange. Hanyuma ariko nanone kandi iki kibazo ntago kiri muri Rayon Sport gusa, kubera ko yaba ku ruhande rw'ekipe haba mu ruhande rw'ekipe ya ISO Kigali Kiyovu Sport, aya ma ekipe nayo bikavuga ko atarahemba ukwezi kwa kabiri. Gusabo nta makuru y'umwuka mubi ari guturuka muri aya ma ekipe, ama ekipe cyangwa se ekipe Rayon Sport akaba ariyo irimo kugenda iturukamo umwuka utari mwiza kubijyanye nyine birumvikana n'abakinnyi cyangwa se no kutitwara neza kw'abakinnyi bitewe n'uko nyine batarahembwa uyu mushahara w'ukwezi kwa kabiri. Ni mu gihe kandi ekipe Rayon Sport yamaze kuba ishyira hanze abakinnyi batatu bagomba kuzavamo umukinnyi mwiza w'ukwezi kwa kabiri birumvikana, akaba rero ari uwitwa
Onana Ariandre Isombe wiri habamo uwitwa Hertenzi Ngaruvumbu ndetse n'uwita Joachim Ogera ngira ngo ibitwaje tubabwira ko mugomba no kuzajya mudufasha gutora mukandika uwo mubona ukwe kuba umukinnyi w'ukwezi muri abatatu w'ukwezi kwa kabiri muri rusange so byandike muri comment no kugira ngo tugende duci impaka dufashe abayobozi kumenya ese ninde ushobora kuba wahabwa ibihembo muri rusange komeza ugubwe neza rote katuzasubire kumusubije amakuru y'imikino nakagaruka imana ikurinde kandi banina ni Asian ciao ciao.